munyarwandakazi wategereje umugabo imyaka 11 nijye munyarwandakazi wakowe amadolari nijye munyarwandakazi wavuzwe ahubwo abanyarwandakazi bagenzi banje bantegurire n'igihembo byibuze nko kuri stade bavuge bati turagutungurira muri stade kuko muri salo byarabananiye Harabo njya mbona bafite ihungabana naryo ry'inzara igihe kirekire njya mbabonera kuri bife bagiye kwigaburira uburyo bihi ibiryo batari bumare ni ihungabana inzara igihe kirekire Yes, reka rero tubakire mwese mukomeje kubana na Kwizera Yesu TV nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza aho muri mu bice bitandukanye by'isi Mari Imana nabane namwe. Nimba ari ubwa mbere tubonye tugusaba buri gihe kugira ngo uhite ukora subscribe kugira ngo uzajye ukomeza ufashwe n'ibyigisho bitandukanye tugenda tubagezaho. Turakomeza gushimira cyane abakomeza kudukurikira, abashyiraho ama comment ku byigisho turi kugenda dushyiraho n'ibindi bitandukanye byaba n'ibiganiro. Kuri ubu ngubu rero twongeye kugira umugisha w'Imana wo kuba tugiye kubana na Mama Lioneli tugiye kuganira Hanyuma kandi ndaza guhamya neza ndashidikanya ko biri buze kuba bimeze neza cyane bahaye ikaze rero mu Marionel murakoze cyane twishimiye kubana namwe hanyuma umuntu kubonye bwa mbere ashaka guhita akumenya mu ncamake wavuga yuko mu Marionel ninde yavutse ryari yasengera hehe yakijijwe ibintu nk'ibyo byose ku muntu mbonye bwa mbere nitwanyira abagenzi yarise ndo umugore fite umugabo n'abana batatu ndo munyarwandakazi uvuka ibutare mu ntara ya majyepfo kwa Karisa Leonari na nyirase ku bwabo Marigarita ndo umwana w'umuhererezi wacu nkaba nsengera muri ADP cya hafi Imana ibaho umugisha umuntu yavuze ibutare ngo bavuga yuko muvukana ngo atatu yisumbuye se nibyo cyangwa imvugo ubundi ikomoka rero ni wumva umunyabutare wumva umuntu uzi kwirwanaho ahantu hose ageze kubera imibabaro twahuye nayo abanyabutari nutembera mu isoko bazakwereka abati amashazayira ku gikongoro ibirayi byera mu ruhengeri amashuyera hariya hakurya mahoko ntabwo bazakwereka ikintu cyeri butari mbere bajyaga bavuga ko hera avoka nazo ntazi kihaba barahubatse umunyabutari uhageze hose yirwanaho niyo mpamvu bavuga ko bavukana amashuri atatu yisumbuye bazi kubaho bageze Yes. Reka wenda mpere ku muntu wumvise gato ya kubamya bwawe nundi none ugiye kubwumva uyu munsi bimwe mu bintu abantu bumva bitangaje kuri wowe nuko warabaye umukarateka nuko warabaye reka nze nkoreshe ijambo warabaye ibandi ryibishi imbaraga ugakubita n'ibindi bitandukanye reka twinjire gato ya kubuzima bwawe kuvuka kwawe waruvukiye mu muryango umeze gute kugira ngo none uze kwisanga none uri ku muhanda uri kuba ibandi nkuko twabikoresheje muri ubwo buryo ubisangize umuntu kuri ubu buzima bwawe yewe ntabwo navutse mu rugo rworoshye data enjeniyeri yubakishije ari amazu mujya mubona ibutare mama ari umuhinzi kazi n'umworozi kuko urugo rwacu rwari rwifashije hanyuma kubanzwiho ko nabaye umujura umunwara umugi umukaratika ibyo sinabitewe cyane nuko nanutse mu mvugo y'abikigihe suko nari naranutse ahubwo nabitewe n'umutekano muke twari dufite mu rugo kudahuza kw'ababyeyi batubyaje papa arafite abandi bagore ku ruhande tugira n'abandi bana tuvukana Hanyuma impamvu yo kunkura umugi ntabwo byatewe nuko nshaka kubikirara nari naramenye amakuru kuri umugi ko umuntu n'umwe yagira imbaraga akora nananirwe ndavuga nti ngombe ndunwe nzarwanira ishyaka mama ntazasebere mu bakeba ntazasebere mu banzi njye mpinga sinanirwe njye mu matungo sinanirwe nkore sinanirwe nicyo kintu cyatumye njya kunkura umugi nubwo nyuma rwatangiye kunyongoza rurongoza bangu bibyo bya bwenge mu bireke birongoza nge na bimwe ariyo ntego mfite ariko byatangiye kujya binyongoza nkajya mera nk'umusazi nkajya kuragira ibimonyo nkagenda nkajya nkandagira none risi kugira ngo ntayibabaza nkagira ibintu by'ibigambo byinshi ku buryo nkerereza n'abantu umuntu akaba yateka agashiriza ndimo mvuga ibigambo byinshi kandi nkumva nibishira gusa Imana ishimwe nkunyankijije urumogi nicyo cyatumye nkuru umogi hanyuma ibya karate byaje gute kugira ngo ujye muri karate uri umukobwa mu gihe cyawe ibyo byaje bi kuba mu karateka rero n'ubu ndacyariwe sinzanabireka
eh gusa sindwana ariko nirwanaho iyo bibaye ngombwa umuntu yirwanaho kuko sinagera mu gico cy'amabandi ngo kinyice nibitse utuntu ndi yaranja nkabavamo sasa rero ikintu cyatumye mbu mukaratika ahantu mvuka hari mu cyo giye twabyitaga segiteri genda muyaga nari umwe mu bakobwa beza babamo kandi nabadukuke murabibona n'ubu mbyaye gatatu sinoroshye ngaho itushushanya nyiri umukobwa nasagane ukurikije uko nsubu nyiri umukobwa ubwo nasagane eh ntarabyibuha gutya ntararya mayoneze na avoka shushanya uko nyiri umukobwa nari meze ibyo rero ubwo bwiza nari mfite haje kwaduka amabandi muri ako gace yaviyoraga abakobwa akaza yanabiteguje ibyo no byatumye njya kwiga kurwana ndavuga nti ngombe ndwane binamenyekane ko jyewe nta muntu nkoraho namvogera nicyo kintu cyatumye njya kuba umukaratika nubwo nyuma ntabikoresheje icyatumye njya kubyiga nyuma nyine nateraga nk'abantu jido wageragezaga kuvogera mama cyangwa abandi nabateraga jido eh ariko n'ubu ngubu mperutse gukubita umuntu jido atari ikindi numubandi warumfatiye ahantu manuka hari ya kuri ya maha mfite telefone ku gutwi agiye kuyinshikuza kuko ubundi karagiti cyangwa se imitero yo mu karatika ntabwo yizera aho ari nubo nawe sinkwizeye umukaratika agira pozisiyo agendamo agira pozisiyo yicaramo nta mukaratika ushobora kugenda muri metero hari umuntu bisaba ko nta mukaratika ugenda adakebuka kuko ikirere ntubukizeye ubwo rero umujura yaramvogere agiye kumpepuza telefone turayirwanira asanga ndayifashe ndayikomeza kuko niko abakaratika tumera igihe turashaka kundwanya ngo ankubite mba mukubise jido hafi aho ngaho abashoferi bahagara batari ko se muhe bakajya wanjogeza ati muhe ndangije ndarokoka urumva ko bukaratika araho burokora umuntu kandi si icyaha nk'uko bamwe bavuga ngo ni icyaha ko nasanze mu bantu ba mbere bagira na discipline n'abakaratika ngo kuko nize ubukaratika niyo ntego nari mfite nta yindi hanyuma reka twinjire mu buzima bwawe noneho winjiye mu bubandi ubwari bumeze bite mwari mufite itsinda ry'abantu mwagendaga kwiba ubuzima bwo bwari bumeze gute waje kuvamo gute uretse kuba nibandi nari ningegera kuko nibaga mu mirima abantu biba mu mirima baba ari ingegera nibaga inkoko ku buryo inkoko nayicagaho ikibwiriza ikabunda nahoraga nifubitse igitenge ku zuba ari inkoko ntengamatiye mu kwaha urumva nari ningegera ubu bandi rero ninjoro twaribaga twagiraga abantu tugendana itimu y'amabandi muri iyo timu y'amabandi igihe nitwaga inzirabwoba kuko nta bwoba nagiraga uretse no kuba naramazwe ubwoba n'ubwo buzima na mbere no mu buto bwanjye numvaga naravutse ntagira ubwoba ngira ngo ahari biva hari no ku mitwitire kwa kundi umwana aba mu nda nyina mutwitagahura n'ibibazo byinshi ngira ngo jyewe niyo mpamvu kuko nakuze ntagira ubwoba n'ubu nta bwoba ngira kandi hanyuma rero twibishaga ingufu n'injoro kandi tukagira n'amategeko tugenderaho ndibuka ko mu mategeko twagiraga harimo itegeko rivuga ngo nibagufata bazagukubita kugeza upfuye utavuze abantu mwarekomo n'abantu bamwe twibanye bagafatwa bagakubitwa ariko ntibatuvuge kuko byari mu mategeko tugomba kubahiriza nk'abajura nubwo buryo twibagamo kumanywa tukibisha imitwe sisiteme y'imitwe niyo yafataga cyane abakozi bo mu rugo twamenyaga amasaha ba bosi bagiriye ku kazi tukamenya urwo rugo bosi akunda guhaha iki ibyo bosi akunda guhaha tukajya mu isoko rya Butare kubihaha tukabizana ku itaba rya Butare niho twakundaga gukoresha imitwe kumanywa tukabyinjiza mu ngo z'abakire ukagenda ukara nk'umukozi ukiri nzanga ukiza mu kazi vuba ukamubwira uti bosi ampa ibi ibishyire hariya ibi nabyo bishyira aha ninjoro uteka ibi n'ibi tugasiga dupanze gahunda y'ibyo bateka ninjoro twarangiza tukabwira muboyi cyangwa umuyaya tuti ariko bosi aratubwiye ngo iriya televiziyo yagize ikibazo yiduhe tujye kuyikoresha iriya radiyo ikintu mbega dushaka tukakimwaka ko bosi akidutumye ibyo nta mukozi mu rugo wagombaga kubyikuramo n'ubwo buryo bw'imitwe twibishaga kumanywa ngaho Yesu yadukuye
ntago byari byoroshye mu byukuri kugira ngo ubuzima nk'ubwo ngubwo umuntu abuvemo rabisa nk'ibitangaje cyane ariko reka nkubaze waruvuze uti mwari mufite navuga ngo ni ihame ry'uko nibagufata bagomba kugukubita niyo zakwica wegeze ufatwaho bakaguhata igiti ejewe sinegeze mfatwa narinze kwiruka cyane urumva narinze no kurwana narinze na stire wambara ntibafate Je ubundi nazanye ibimenyetso by'umukobwa aho nkirijwe nta mabere nagiraga nambaraga gakabutura nkabanzi ko ahantu tugiye kwiba n'imbara abantu b'abanyembaraga kuko ari nabo twajyaga dusinziriza dukoresheje imiti ntari bivugira ha kugira ngo ntatanga makuru y'akazi aho bageragezaga rero kuba bamfata nabaga mbizi ko ndi bukure misengeri nta wafata umubiri umubiri ntufatika kandi nari nzi kwirukanka nari nzi kata z'ubujura mbega kandi kindi ahantu twibaga ninjoro byasabaga ko mu gitondo mba mpari yewe mba mpari mu bantu bahuruye nabaga ndimo kugira ngo menye ko baba baduketse ntanga amakuru kubajura bagenzi banjye bacike kuko hari giye badukekaga bakamara iminsi baracitse nge nta wanyekaga baravugaga bati harimo akantu nimbaraga kobwa nimbaraga hungu tikameze nk'akagine twakati gafite amahane kuko nari mfitemo n'ubugome nge nari mfitemo n'ubugome araho twageze umugabo umwe ashaka kuturwanya turangije turanamwemeza rwose turanamwemeza tumwubikisha inda tumutonyangiriza amashashi mu bitugu yaka nka kwa kunducana imbabura narangije asaba imbabazi tuti turangira amafaranga ari cyakoze dusanga nta mafaranga afite ariko hari utuntu tumwe na tumwe twajyanye ntabwo twagenderaga aho ngaho ijoro riraruvuna twagiye ku kazi yes hanyuma rero reka tuve muri ubu buzima bwawe waciyemo yaba iby'urumogi yaba iby'ububandi nk'uko twabivuze twinjirana no mu buzima navuga ngo bw'ikigeragezo wabayemo imyaka 11 warasabwe warakowe ugategereza umugabo aho byiringira umuntu yakabicyaye akaza kuza none reka mpere kuri iki ngiki umuntu wakuze gutyo w'umukarateka ndizera neza ko byari bigoye kugira ngo abahungu bakugereho bagutereta byaje kuza bite byaje kumera gute rero inzira y'imyaka 11 narakowe ni inzira y'umusaraba kweri no buhamya nkunda cyane kugeza izi saha abonyubaka kandi mu bintu binyubakiye n'urugo bituma n'umugabo ampana agaciro yambonye imikino kitwa kwihangana kuko no bahamya nanyuzemo burankakaza ariko mbona Imana ibifitemo impamvu ninjiye mu kirokore baririmba indirimbo ntapfa kuririmba ubu niyo wagira uti ariko uraza kugerageza umva reka ngerageze ndirimbe akantu ntinya niko ngiye guheraho ni aya ko ako kantu ndahitinya ariko be ndayikunda iravuga ngo muri hangana kuko ijwi ryanjye kubera kuvuga cyane abahanga mu kuririmba muri hangana mvugutira kandunchure ingamba zimvemo umindure icuma cyawe uhorukoresha ngindirimbo ninjiriyeho ivuga ngo mvugutira kantu curi inkamba zimvemo ako kantu ndagatinya sinjya mfa kukaririmba nta nkambanye ufite mu myaka 11 zanshizemo naravugutiwe ndacurwa inkamba zimvamo ariko be ndayikunda umpindura icyuma cyawe uhora ukenera aho ngaho niho ndi mu cyuma cy'Uwiteka kandi iryo zina bari bararinyise nkiri umukobwa mu gihe cy'ubuhanuzi bwinshi no kuguruka no gusengera abarwayi bagakira banyitaga icyuma cyumagira cyaza abandi nkunda kuba icyuma gihora gikenerwa ninjiye rero abarokore baremeye ndirimo ngumvugutira kandi uncure ninjira mu itorero rya DPR ndimaramo iminsi kuko yegewe kugira ngo mbatizwe na nijye umubatiza imyaka ibiri abandi bawigira amezi atandatu nari naranze kubatizwa nkirwana n'imbaraga z'icyaha kuko nubwo nakijwe sinahise ibyaha numva mbizinutswe burundu namaze imyaka ibiri mu itorero nkirwana n'ibyo byaha ahanyuma maze kubinesha ndabatizwa mbatijwe nge nagerageje kuba umurokore muzima numvaga ari byo nshaka nimba ibyaha mbiretse nimba umurokore muzima kuko hari ijambo nasomye ngo Imana ivubira imvura ababi n'abeza
ubwo Imana hari umugisha yagennye w'abapagani n'uw'abanyabyaha uw'abahantu bo hagati no hagati aba nta mugisha Imana yigeze bavugaho nge nashatse rero kuba umurokore nyamurokore ubwo rero mu kuba umurokore nyamurokore nibwo nahuye n'iki kigeragezo n'inzira ndende y'umusaraba gukobwa nkategereza umugabo imyaka 11 byaranyigishije biranankomeza kandi namenye ko Imana abigize mu ruhare kugira ngo inankomeze ibanze imare mu bubobo burya hari igihe Imana igukubita ikigeragezo kugira ngo ibanze nakumaremo umiterere naranabibonye hari umuntu abafite ibintu by'ubusambo cyangwa se byo kudatanga Imana ikamukubita ikigeragezo cy'inzara kugira ngo wumve ko inzara iryana umunyanzara namutakira zumve nabonye uburyo Imana ikubita ikigeragezo cy'ubukene kugira ngo nuhura n'umukene uzamumve gye rero nagize ikigeragezo gikomeye cyo gutinda gushaka cyo kuba mu kigeragezo kugira ngo Imana ibanze integure muwo nzaba ndiwo kugeze zisaha ndashimira Imana rero ko icyo kigeragezo nakibayemo ariko nanakitwaramo neza gutegereza umugabo imyaka 11 nange ubwanjye umutima wanjye urampamiriza ko nitwaye neza reka turebe uyu mugabo wategereje imyaka 11 ni umugabo wari wagukoreye gapapu wundi yari yagupapuje yagutwaye undi muntu reka dusubire gato ya mukumenyana kwanyu mu guhura kwanyu wundi byagenze gute byari biteye gute okay kumenyana n'uyu mugabo tubana icya mbere twararirimbanaga muri korali y'urubyiruko ndi dirigeante ari umucuranzi w'ingoma muzi neza ni wabo miterere nyizi ariko nkabona ateye nkuko nshaka icyambere akunda kurimba ikindi arirabura ikindi agira amagambo make afite ishinya y'igikara mu bintu nkunda nabyo bya birimo yubwo ariko nkabona umusore waho witurije utari mu bintu by'abakobwa ariko namateka iwabo nkabana aranyakurikiranye nyazi iwabo barakundana cyane papa na mama we papa kiriho barakundanaga cyane n'umuryango ukundana nabyo bikaba byari mu bintu umusore nshaka ameza ati nuko nguko hanyuma rero ndibuka ko hari umusore twakundanaga sindi bumuvuga izina arize yaje no gushaka umugore twarise mu rwego rwo kwivura ibikomere byo kwarise yamwanze ariko ubwo sinari uwe birumvikana ndibuka ko twagiye gusura uyu papa Lioneli ahantu yakoraga akazi ko mu rugo nge namukunze akora akazi ko mu rugo ko kandi mfite n'abakora akazi gakomeye ariko batujuje ibyo nashakaga ndibuka ko twagiye kumusura ari mwana yakoraga akazi ko mu rugo yakoreraga umugaturika icyo genda byibuka mu abagaturika mu gisubo ntibarye inyama yatwakirije ifi ndabyibuka n'ibishyimbo ndabikunda cyane hanyuma nari nsanzwe mbikunda hanyuma uwo musore rero twari twajyanye kumusura nk'umuririmbyi turirimbana kuko twagiye twagiraga urukundo twasuranaga cyane abaririmbyi turirimbana twakundaga kubasura hanyuma dupanga kujya kumusura ariko uwo musore byari bitaraza neza kuko mu bintu yaburagamo mu byo nashakaga kumusore yavugaga amagambo menshi kandi njye nkunda umugabo uvuga amagambo make hanyuma rero tuhageze aratwakira twakiriye musaba ko ajya kunyereka kuri toilette aramperekeza ndabyibuka ahagarara hafi arangije na hantu yampepurije uwo musore na hantu yansabye ibintu byerekeranye n'urukundo ntangira kubyumva gakeya mugaragariza ko mbyumvise nta mega nta ariko nta mukobwa uhita wemera ushyiramo ibintu byo kwijijisha kandi wemeye byo kuzabitekerezaho kandi deja wemeye naho byatangiriye nyuma biza gukomeza ndibuka ko igihe kimwe vuba hafi aho ngaho mpamagara ndabyibuka bikomeza nagiye kubona mbona anyandikiye urupapuro n'imashini abigiriwe inama n'umufamiliye wanjye w'umusore mugenzi we aravuga ati Alice ndamuzi ari n'umukobwa uri karume udapfa kwinjirirwa reka basi dukoresha iyi sisiteme wenda twazamugeraho akoresha sisiteme yo kunyandikira nguza amafaranga ibihumbi bibiri urupapuro ndusomye ubwenge buragenda
mu kumusubiza musubiza nkaho nsubije wa wundi twari dusanganywe mbere amagambo aryoshye kuri rukundo rwanjye n'andi magambo aryoshye navuga Iryo rirahagije magambo yerekeranye n'urukundo rukiri rushasha umuntu akiruha ibifumbire urumva ndangije ndamusubiza ubwenge bugaruka ko namusubije atari yo magambo nagombaga kumusubiza mba ndamufunguye deja mera nkaho ari jye umwifunguriye bikomeza gutya nansubiza ndaryoshye kurutayo navuze burya abagabo bacecetse akenshi baba ari abanyabwenge mu kuvuga ashobora kukubwira ijambo rimwe uzamarana iminsi nk'icumi niko bateye yari kubitsemo nguko uko byatangiye birakura birakomeza ariko tubigira ibanga twumvaga urukundo rwacu tudashaka ko ruzasabagira kandi n'ubu ngubu tubyaranye gatatu ntabwo tugira urukundo twandarika urukundo rurahenda rurahenda nta mpamvu yo kwiruga umuntu arwanda ari kantu hose kumenya mbona abantu bagenda na shari shushu bipostinze bafatanye gutya biriya bintu hari igihe binashira urwacu rero ntiturusabageza rurarwaradugoye murabanye murakundanye kimwe mutunzi ni uko guhisha kwanyu hari n'ukuntu muri muri korali mwoherezanya udupapuro mwibanga muri guteretana muri korali ntabwo byabura urukundo rurongoza narwo rurongoza ubundi utanarurimeserwa gukoresha amarorerwa urumva twabaga turi muri korali ndi dirigente n'umucuranzi w'ingoma nicaye ku ntebe ya mbere hagati harimo intebe ebyiri yicara ku ya kane urumva kugira ngo byibuze mu rwego rwo kutaza kwiteza abantu ngo babone duhagararanye babikeke namwandikiraga agapapuro karimo amagambo aryoshye nkiyeranja nka kamwiherereza abantu bakabona ko ari nk'indirimbo muhaye aribuze gucuranga nawe akanyandikira kandi karimo andi magambo aryoshye y'icyumweru n'amagambo azamara icyumweru tukazongera guhura akiturimo bakagira ngo turimo turakora umurimo w'Imana naho deja urukundo rwabaye urukundo ariko duhana gahunda yuko tuzarurimita ntirusabagire byanze bikunze umuntu dukurikiye muri aka kanya afite amatsiko yo kumenya nihe mpamvu yatumye utegereza imyaka cumi n'umwe ese yari yarakwanze ese hari habaye iki mu by'ukuri kugira ngo utegereze imyaka cumi n'umwe warakowe warasabwe ntabwo mu gutegereza umugabo imyaka cumi n'umwe cya mbere ntiyanyanze nanjye sinari namwanze amafaranga yari ahari yo kuba umuntu yakora ubukwe n'inzu yari ihari yarubatse icya mbere ni ikigeragezo gikuza umukristo cya kabiri nari narazinzwe n'umurozikazi yararahiye ko ntazamushakana yaranabimbwiye arambwira ngo sinzamushakana ariko umurozi yabimbwiye hashize n'ubundi gihe kinini yabimbwiye habura nk'imyaka itatu ngo dukore ubukwe mbere y'iyo myaka twabonaga ko umugabo ari bize niko twabibonaga kuko yatwaraga ibikamyo bya rukururana Uganda Tanzania Burundi Kenya yabaga ari bize kuko hagati twajyaga tunategura ubukwe mukuru wakaza ati reka dupange ubukwe wazaze mu cyumweru cy'ubukwe kuko ari bize hariho n'umuntu wangiriye inama ati rero ubu bukwe bwanyu ntibuzaba ndabagira inama muzishyingire avuga sinshobora kwishyingira niyo wagira uti urumva harimo iyo mpamvu yo kugira ngo uwiteka nkurize mu kigeragezo nzabe uwo ndi w'ubu no kuba umurozi yari yarankozeho ubutekinisiye bwe yaravuze ko ntazashaka nicyo cyabiteye kugira ngo imyaka cumi n'umwe ishire hanyuma byaje rero kuza kugenda gute kugira ngo noneho uze kuba bwa bukwe buze gutaha byaje kugenda gute waje gukora iki kugira ngo wa murozi imbaraga ze zishire ko yari yararahiye hagati habayemo akazi k'Uwiteka kuko muri icyo kigeragezo kimaze gushyuha kuko amaze gufata irembo deja nibwo abantu baramenye ko burya ari sheri wanjye nibwo intambara zatangiye kuko nyuma yo gufata irembo yakomeje kwigendera akajya amara imyaka ibiri itatu ine mwaka umwe abantu bakajya bambwira ati umva araguhamije umva ko wigenje arakwemeje bamwe bati umugabo ntiyakujyana arise tujye tuvugisha ukuri hari abantu bambwizaga ukuri ariko burya hari n'abantu bavugisha ukuri burya nibavuga ko ushonje nta biryo ufite jya wemera ni ukuri
niba avuga ko wagume ugize imyaka 30 ukiri wanyu bideja biba byatangiye gabanya amagambo wongera amasengesho hari ibintu bavugaga warebesha amasomo buru kabona nibyo cyambere baramwaga atarise wowe uri kwipasa muremure uri umusore nti yakujyana yebo ko ntava hanze ajojoba amafaranga arasa neza reba wowe ubakwisuka myate yaraje warishifonye mu maso reba ukuntu umeze rwose ari kugutesha igihe yigutesha igihe kuko nabaye ikiro ry'imigani mu bantu ababa badusengana baba muri famiye baba abo twakoranaga icyo gihe nameze nk'umuntu ha wakato kigeragezo kirashyuha abantu urindirimbo kuri radio Rwanda muzasabwe na natu indirimbo aba ndirimbo nayirashakeje iyo ndirimbo bakundaga kuntura nabo ntibabaga bafite namakuru kuko bayintuye nyuma yo konka urabeho mwana nakunze urabeho ngiye ivugande ngiye gushaka izo nkwano zabona icyo mpababyeyi bawe abantu n'abatekinisiye bagakira jambo rivangwe mushimishe amba abantu barakaze burya ikigerageza ndagikunda ariko cyagera mu bantu ibaze ko mana we ikintu cyanangazaga nuko nabwo ndirimba bashimishaga ahubwo nabonaga abantu bashimishije nabonaga abantu narabahaye akazi burya anigiye ujya mu kigeragezo ugaha abashomera akazi hari abantu baba ari abashomeri babuze icyo bakora cyambere si abanyamakuru babigize umwuga ngo tubagire cano n'abanyamakuru imbere y'imbabura imbere y'ibirayi imbere ya kirida bihaganyura nibibare na ngombwa ko duha abantu akazi burya twahaye abantu akazi kandi ndanabikunda nkunda kubyigisha niyo ndi mu rusengero nk'abasabira n'umugisha aba bantu courage ndabakunda aba bantu kuko hari ikintu bakoze batazi aba bantu batuvuza amagambo tubabaza badukinnye barakoze uti bakoze gute mumfasha kubyumva abantu bankurikije batumye muri iki gihe cyanone utuvuza amagambo amera nkaho akoreye ubusa twe twamenyereye amagambo ni nko kuzana amazi yuzuye base twaranyuze mu migezi ni nko kuzana ikara twaranyuze mu miriro hariya twamenyereye kuvugwa kandi buryo itegeko ry'umusitari ni uko avugwa ubu buryo nunavugwa kumva abantu barakuvuga cyane ujye wigurira n'akantu udeje barangije kuba umusitari none se bakuvuga iki ariko icyampa bakajya bavuga ibintu nk'ibyo udakora ikibi ni ukuvuga amanyanga ukora ko kuyakora ariko iyo umuntu akuvuga mu kibazo mureke gatoya kuvuge ariko ajya yihangana asigaze n'amagambo azavuga mu gihe utabawe kuko narabibonye bahinduye amagambo mu cyumweru nzakora ubukwe abahanuzi bambwiraga ko umugabo atazanjyana bahinduye amagambo bakajya baza batumva ko Uwiteka avuze ubukwe bw'umugisha ni mucaceke narababonye mucaceke n'abahanuzi nkeneye ubu nkeneye ubutabazi kandi harabanje bakubwira ko umugabo atari uwawe ejo ndimwampanura ko umugabo atari uwanjye tudakwiranye tutaberanye atazagaruka mubonye rero vetasiyo zisohotse muje kuntigita imbere ngo mvuke Uwiteka avuze ngo ubukwe ngo buzatangaza abantu mucaceke narababonye ikigeragezo cyatweretse abantu ubutuza abantu butuza aho twakugama imvura iguye mu mbega tuzaho twakwihisha nuko nta ntambara izagaruka twagiye twiga abantu tuzi kuba mu bantu bitewe nuko twababonye mu kibazo hanyuma rero ndibuka ko hari n'umukobwa umwe wankomesheje rimwe arambwira ngo ni ntere haleluya yirukana abadayimoni bo kubengwa no kugumirwa ariko baranyumvishije nuko abanyamwuka tugira umutse yirukana abadayimoni bo kubengwa no kugumirwa kandi arabizi ko nagumiwe arabizi ko umusore yandambagije nti ntabwo tuzi nimba azanjyana cyangwa atazanjyana ni mwene data ngo ni ntere haleluya shabene data nabo ntibatumanuye mu kigeragezo badi umva naratwikaga mvuga w'iki gihe mu kigeragezo gye naratwikaga kuko mu kigeragezo cyo gutegereza umugabo w'imyaka 11 nibwo Imana ampaye impano y'ubuhanuzi kubera kuyegera gusengera abarwayi bagakira gusengera abapfuye bakazuka gusengera no kuguruka navanye ibirenge ku butaka ndaguruka ayo mateka arahari
uyakeneye ndamuhuza n'abambonye nguruka ndabyemeye ndabyemeye duhamagare n'abantu cyane duhamagare n'abantu babyemeza barahari cyane muri icyo kigeragezo cyo guhondagurwa mu myaka 11 cyambere nari nshonje je na mama ndi bucurabwe arije mukobwa asigaranye abantu bamubwira baturaswase bati twari tugatangaye abandi bamubwira batoretse tukajya kuraguriza uyu mukobwa wawe kubona bamuzinze mama akavuga ati mundekere umwana ibya kibazo irakirigata ati mwana wange igumera hano nzajya mvuga rozari na ushyiremo zangabire za roho mutagatifu Imana aguhaye ujye uvuga indimi nkiza abamarayika rimwe yavuze ijambo rikomeye mama Imana imuha umugisha aracyariho aravuga ngo ngo bega mburi kintu muha yaravuze ngo akiri umukobwa ngo asabye Imana umwana w'umumansera cyangwa w'umupadiri ngo none Imana yumvise gusenga kwe ngo amumahaye umumansera umumansera ngo nijye ngo ikimenye imenye nuko mvuga indimi z'abamarayika ati rero mundekere umwana mama ndwani intambara ikomeye burya narabibonye nyina w'umuntu arakomeye yambaye hafi basaza banjye bageze ubwa mbwa atari kubundi uri mu biki ari suri mu biki hari abasore bashaka gusubiza inkwano bakagutwara uriya musore wamubonye mwiki ntinukuri ndamukunda nukuri pe umva numva ni inama z'abapasiteri zarateranaga ndumujyi yakonekazi bakanyigaho bati dufite ikibazo uriya musore azakujyana ntazanjyana natakujyana se ninanjyana se rukabura gica ariko mu mutima wanje nasenga Imana nayegera yewe nasenze amasengesho asanzwe nadasanzwe nimvuga ngo adasanzwe ndi mu bantu buri igiti njya mu bushorishori bwacyo gusengerayo ngeze mu bushorishori bwacyo ngira Imana nti Imana narinje ngo tuvugane mbona nkubone kukuba mwijuru none igiti kigarukiye aha ihangane ngo usengere hagati isi n'ijuru nijye umuntu wa mbere gusengera hagati isi n'ijuru none uwiteka bw'igiti yisi ntabwo ngiye nasengera hagati isi n'ijuru urumva ndakaze none uwiteka uyu mugabo azanjyana cyangwa ntazanjyana nta jwi nigeze numva ariko mana nubwo ucecetse ngusaba ikintu kimwe nimba ubona atarya azajyana nanjye ndamuborotse nta mukobwa hano mu isi yemerewe gushaka ubwo uzamwishyira atashatse nanjye ubwo nuko ariko ndamuborotse ntegereza ijwi ry'Imana ndaheba burya hari igihe itavuga ariko igakora kandi muri no minsi ndikubwira abantu ndikubaza abantu mukeneye ko Imana ivuga cyangwa mukeneye kwikora ubu dukeneye kwikora ndamanuka ngeze munsi y'icyo giti nkegamaho nibuka ibintu abarozi bakora bigakunda ndavuga nti nanjye aricyo nakora ndo munyamuka kikemera nahise mpambura umugwegwe nurije igiti bawita inziga ku bantu buri ibiti nkanje umugwegwe ndawuhambura nkuzungurutse inyuma y'igiti ndawuzana ngufatira kunda ndabwandi ubwo abarozi badongera bigafata nahingiye kudongera andi mu mwuka bifati mpindukiri na ngiti ndakibwa no vagitewe ntabwo uri igiti uri ni ryo mugabe Jean Paul wasize nkoye none ni ryo mugabe Jean Paul ndakuborotse umutima wawe uje uterera mu wanje umubiri wawe uje ukora ari ukumbonye ndawisha uje uzuka ari ukumbonye nkwihambiriyeho mu izina rya Data wa twese umwana n'umwuka wera amina mwifundikaho kuburyo akatamo mbasa naramwifunditseho akati igikamyo ikorosi ry'iburyo naramwihambiriyeho shamva nditonda mwihambiriyeho kandi koko numva naramwikanyagizeho ngo kuko namwihambiriyeho kandi byarakunze ibintu birakora baze ntihazagira umuntu upinga amasengesho arakora wowe ndo ujye upinga ubufundi bw'iwanyu n'ubuyede bw'iwanyu ariko ntuzapinga amasengesho arakora amasengesho arakora uzapinga ubutayeri upinge ibi ariko amasengesho arakora gye namwihambiriyeho numva birakoze kubera iki saberozi babikora cyane najya ngenda ahubwo nkumva mfite na sheri najya no mu nama z'ubukwe nkumva nanjye ejo nzatera nyine nama z'ubukwe se nyine nubwo batari bakintumira bari bara mpaye uwe nyuma bande bagurutya batanga invitation bakajya bande bagurutya ariko ari nubukwe watashye umva bumwe se wa muntu arakongora bumwe se bubiri se igihe ubundi giye bona ifite agataye kaberanye no kuba fie d'honneur no gukora kuri table d'honneur ako gataye kagatuma byibuze nanjye uwo munsi nkwa kuri fanta nubwo fanta nkwaga umugabo igasewe ndicyo gihe agataye katumaga nanjye ninkora ku gafanta
rimwe rero umwe mu basore nari narabenze arancunga kugira ngo nkubite ijambo riribone njye nk'icyumweru cyose ndimo nsuka mu kirahure arampamagara ngo anyongorere ngira ngo basagiye kunyereka nk'umuntu wacikanwa kuri fanta arambwira ngo ntiwanyanze se ubusi we tuba twicaranye hano mpita mu bwanti kukwanga bifite rezo ufite ubugambo bwinshi gese nashaka umugabo ufite ubugambo nk'ubwo ntabwo wansinda kimwe kuri kimwe jyewe ndaru ijambo rindi nayo rikurye ngayo nguko uko nababaye kugeza ubwo nahuye n'ikigeragezo cya karasisi k'abahanuzi abana bo mbatindaho cyane kuko muri no misara abantu bafite ibigeragezo by'abahanuzi barimo babarya n'utwabo baza bitwaza ngo Imana iravuze abantu nabo barakabije gukunda abahanuzi birenze kuki wumva ku byawe byazakoreka ruko babihanuyeho ubu nabi n'Imana akoze batahanuye byibuze uvuga uti nshingiye ku bintu bitanu Imana akoze nta muhanuzi w'amanuriye reka mbeho mu buryo bwo kwizera kwikora ntarinze kujya guhanuza ni beza abahanuzi ni bwiza ariko wigeza mu rwego ubusinda kuko hari n'abantu basinze ubuhanuzi abahanuzi rero baje kunsindisha basanga nange narasiritse abaza baturutse za cyangugu batumva ko uwiteka avuze haravuze ngo umugabo si wawe ntazakujyana umugabo muzatubana azaza saa saba nubwo ni umusore wamuteye akantu kugira ngo akunde anshiture azaza saa saba azaza yambaye ishati y'umutuku azaza yambaye inkweto imeze gutya azaza avuga amagambo ameze gutyo ngo umugabo Imana yaguteguriye barancanga wa munsi ko kumanuza hano nkabona uwo musore araje yambaye uko aje avuga uko ndavuga nti bikarito mwanyinze ntabwo biri bumfate fondasiyo y'urukundo rw'umugabo nzabana nawe ni urukundo ndarufite cyakabiri hari ijambo Imana yambwiye ko uyu mugabo ari we nzategereza ari we nzaboneraho umugisha kandi koko namuboneyeho umugisha amfasha ivuga butumwa kubarigeza ahangaha ya abigiramo uruhare undi muhanuzi wantangaje nuwaje avuga ngo mvuko witeka avuga avuze ngo uyu mugabo ntazagaruka mu Rwanda ni kwa kanwa kuiteka kavuze abantu babeshya kanwa kuiteka we ngo ni kuiteka vuze ndezagaruka mu Rwanda umunsi abimanurira hari kuwa gatandatu nimba tari kuwa gatano ni mugoroba hafaho nabwi Imana numva mana ndashaka ikimenyetso ubundi umuhanga wo kumenya nimba ijambo ryaravuye ku Mana asaba ibimenyetso umuhanuzi avugirwamo namajwi atatu ijwi ry'Imana ijwi rya Satani ubwirwa n'iki ko ari Imana yavuze ijwi ry'Imana rigira ibimenyetso niko Gideoni byagenze asabye ibimenyetso nanjye nasabye ibimenyetso ndavuga nti Imana wambwiye ko umugabo ari wanjye nzamutegereza bambwiye ko atazagaruka mu Rwanda ndashaka uyu mugabo kumubona mu Rwanda maso ku maso kuwa mbere cya kabiri ndashaka kumubona yambaye ipantaro ko bacitse ku kibero nakamambiri za umoja n'ubwanwa adaheruka kwiyogoshesha mbaza uti kuki watse ibyo bimenyetso impamvu natse ibyo bimenyetso ngira umugabo urimba cyane ubundi akazi akora ni umukanishi akaba n'umushoferi ni wa mugabo urimba ku buryo ashobora kujya no munsi y'ikamyo kwikanisha yambaye costume cyangwa ishati y'umweru ahora arimba pe no mu rugo niyo nta hari bujya arabyuka akambara neza nk'umuntu ugiye ahantu ukweta gahanagura masogisi meza ntese ugiye ati ntawo natsi ibimenyetso binyuranije nuko ateye ariko nyuma bisohoye narigaye kuki natse bigerage ibimenyetso biciriritse kuki ntatse ngo azaza afite nkaravaye ibintu nk'ibyo hari kuwa mbere nk'uko nabisabye ndimo ndirija yakorari barambira ngo hanze hari umuntu ushaka ndavuga nti nantegereze kuko jyewe karamere yanjye sinjya nsohoka mu rusengero niyo yaba ari meye umpamagaye iyo ninje mu rusengero sohoka ubwo nso ni umugabo iyo ngiye kwinjira mu rusengero ndamutelefona abantu ngiye kwinjira mu rusengero kandi urabizi ko ntajya nsohoka mu rusengero ubwo ni nsohoka ndagusinyara ndi mu rusengero bati hanze hari ugushaka ntantegereze batarihuta mba yihuta agende azagaruka atihuta okay ngiye kubona mbona repetisi irangiye nsohotse mbona ni papa Lioneli ubwanwa bwinshi ipantaro uko bicitse ku kibero kamambiri za umoja ansuje arambwira ati sorry ihangane nari nananiwe mu birenge izigo kamambiri ziguze hara kuri boutique numvaga nananiwe mu birenge kubera icyokere bampaye iminota mba mparitse mbonye njya guhindura imyenda no kwogoshesha ndi inda tuba twarasaziye mu mihanda pardon
navuga nti nta makuru ufite ndanabimuhisha ko arije namushitse muri ibyo bimenyetso nyuma nibwo nabivuze nti mana aha ndemeye uyu mugabo nzamutegereza kuko ndabibonye nzamuboneraho umugisha kera kabaye muri uwo muhamagaro w'impano z'Imana iri kunkoresha muri urwo rusengero itangira gusiba mu mitwe y'abantu ko nagumiwe kubera ibitangaza babonaga inkoresha bati mukozi w'Imana abantu batangira kunyubaha ngira ibitaro by'abarwayi ku rusengero nitugenda nzabereka ibitaro by'abagabiri ubu buryo twavaga mu rusengero tujya gusengera abarwayi abantu bibagirwa ko nagumiwe mu mitwe abantu hajyamo mukozi w'Imana naho Imana irimo irazana abantu bo mu mijyi ya Kigali bansanga ibutare n'abo muri Congo abakomeye aboroheje Imana irimo irabazana kureba kagahanuzi kaguruka kamwe kagurukana abantu mu rusengero wose gufite icyana gutwaraganya umuntu yihanaga atarangeraho naho Imana irimo irakusanya abantu bazankorera ubukwe kuko amafaranga umugabo ankoye naye narariyeje na mama Dutu amadolari niyo nakowe mvutuvunjisha turya ahubwo se sijya wako amadolari momo sijya munyarwandakazi wako amadolari hazagira undugaragara byemeze nijye munyarwandakazi wategereje umugabo imyaka 11 nijye munyarwandakazi wako amadolari nijye munyarwandakazi wavuzwe ahubwo abanyarwandakazi bagenzi banje bantegurire n'igihembo byibuze nko kuri stade bavuge bati twago turagutungurira muri stade kuko muri salo byarabananiye kumva umutima wanjye unameze neza kandi abakunzi banjye mujye mwifuza ibintu bituma amera neza cyambera navutse ndumuherereze nkeneye guteta icya kabiri narabaye igihe kinini nkeneye kubebezwa n'abantu ariko ninzajya mbabura ntacyo nzajya nanjye nibebeza ngirene ko ari mpamvu bamwe bambwira ngo ari ukukunda guhora use kuri mahoro ngirene nuko nyerese ngirene ko nabuze ababinkorera cyakoze reka dutegereze wenda muri 2020 wenda nko mu mpera z'umwaka bazabikora wende ariko kuri anniversaire yawe uherutse kwimena hamazi umva yonkuriragurishwa umva jyewe naravuze se abantu barankunda cyangwa ni igipindi abantu bahora bambwira ngo barankunda oya tujye tuvugisha ukuri no muri kwa materi mba mbibona mukozi w'Imana turagukunda twari twarakubuze turakwemera erere ndashaka kumenya abansobanura urukundo bankunda n'uruhe n'ugukunda ibyo mvuga mukundaje sindamenya urukundo abantu bankunda nimba ari ugukunda ibyo mvuga kuko nta mirimo y'urukundo njya mbonana bamwe njyewe rimwe nigeze no gupostinga amatariki navukiyeho basi kugira ngo nanabafungure nimba barayibagiriwemo mbishyira kuri stade umuntu umwe aranyandikira ngo yewe ngo wisabiye cyake mu kinyabupfura nti n'ukuri nayisabye Tavuga ariko ko ku munsi w'anniversaire abantu bamena abantu amazi biteba abantu ko nta uyamenaho cyabigeje nimugoroba ndavugana ubuse aya bantu wa muganire kambe ndetse wasanga hari abantu bayintegure banze bwire da bigeje nijoro ndavuga nti mva ndabona ntaboreka niheranje nimenaho amazi Nera nimena hamazi ni joye za Naniririmbira ariko nukuri vraiment tugeze mu rwego abantu twipapa tukani mama amba birarenze turacyari mu bushakashatsi rw'urukundo dukunzwe urwarirwa tugenda wenda tugana no kumusoza ariko uzatwemerera buri gihe uzagenda uvunguraho gato yavunguraho gato yakora ko ibyabaye mu buzima bw'umuntu bari byinshi cyane ariko uzagenda tuvunguraho gake gake reka nano tugere ku munsi w'ubukwe byari bimeze gute babana Imana yakusanyije bose baraje byari biteye gute umunsi w'ubukwe rero urashimishije wabaye no kuwa gatanu bitandukanye nabandi kubera wari umunsi wawe w'amasengesho Yewe ku munsi w'ubukwe invitation tuzisora handitseho ko nzasezerana kwa gatandatu barangije aba mu pasiteri n'abashumba bati reka duhindure tubishyire kwa gatanu niwo munsi wawuzweho umunsi usengera abantu babahure baje kukureba reka tubareho dushyira ubukwe umwe mu banyarwandakazi basezeranye kwa gatanu aho naho ndakazi noneho umva ikindi nasabwe mu gitondo saa mbiri saa tanu njya muri sevire saa munani njya gusezerana nta hantu namwe nigeze nkererwa
byose umunsi kandi ubwo kumva ko ndi mu bukwe nagize ubukwe ntabyo numvaga ntabyigeze bingaragaraho kuko icya mbere gihe narabyutse ni ndi dekorera nikora decoration numva nshaka sambiri baza gusaba numvaga ndimo mbashyiraho pressure ngo bagire vuba sinshaka gukererwa namwe kuko nzi gukererwa ndabyanga kabisa satani ngo ngera ku murenge numva nibisanzwe cyakoze ikintu cyangoye kimwe mu bukwe cyangoye kimwe no kugendera mu nkweto ndende ntabimenyereye nicyo kintu cyamvunye ariko muri civile naranahagurutse nigira kuri toilette mane narambwira atari kuri mubiki bite uri mubiki ningiye kuri toilette nese nicyaha kujya kuri toilette bati uko kugiye guse ni mureke manze njya kuri toilette ariko mvayo ndaza mushoferi namukiragaho pressure ihute turakererwa samunani top nari ngeze ku rusengero ndibuka ko n'ururabyo barunzaniye nyuma ko giye narebaga ku masaha ngeze ku rusengero nsanga umushumba nsezeranya ntarahagera yishyizemo kubwakozwa ibintu byinshi ndibukererwe samunani mba ndahageze abantu batashye ubukwe bwanjye sinzi ko ari undi muntu urababona icya mbere byahuje n'abaje gusenga bazi ko ari umunsi wo kuwa gatanu basanga kagahanuzi kazi kabahanurira kicaye mu gatimba ijisho ryarahiye no nayo umunsi aravuga agati akanura neza tereka amaso neza nayo urya ijisho ryahiye ntavuga abaye umunsi nabo barakabya kwera ryarahishijwe n'iki n'inzara yarimo n'imyaka yari njyanye imyaka nayo si ikintu ya inzara ituma umuntu agaragara nk'umukecuru kandi akiri umwana ariko ndebera ubu mbonye ibyo kurya ndi kurya neza ufashe ifoto y'ubu ukareba n'icyo gihe mu bukumi urabona kuba aribwo ndi inkumi kubera ikibiryo akanido kuko giye umugabo arambwiye ati banza ushyire icyitwa inzara umugabo anshatse azi ko mfite inzara ubuhamya bwanjye yarabuze aho yansize harabanza mpa icyitwa amafaranga ati jya ugendana amafaranga cya kabiri aya nayo kugendana aya nayo inyama nuhaga inkoko urya inka inyama yose ibaho aya nayo amata inshushu yawurute kivuguto nido nushaka kujya urya ubugari bwa nido si ukubyibuha nazimva inzara si ikintu buriya umuntu uzakwiyemera ngo iyi niyo taye yanjye ntabwo ariyo taye yakeneye isupu abonye ibiryo yabyibuha ubu bagowe ubugari bwa nido wabyibuha izo si zo taye zanyu izo si zo taye zanyu mukeneye isosi kayirira igihe kuko hari amasaha yo kurya ubundi ntukabona uriya nyuma y'igihe ubundi hari amasaha yo kurya abahanga mu kurya rwose arazinduka akarya aho kuvuga ngo ndindiriye ko ngo ni imibare ngo twashyize mu mibare ngo turarira rimwe n'injoro wabyibude ntabwo ari morale zitubyibushya si n'umwuka wera turaryaga rero kubw'amahirwe ubwo bukwe buza kuba abantu bamwe bari baje kureba umusore wantunguye abantu bamwe baje kureba umusore nemeye n'uburyo nari karume abo bari mu bukwe abandi abarozi bo ntibabura mu bukwe burya ni nabo bazinduka abaje n'abaje gupinga ariko Imana inkorera ubukwe bwiza we burushete turarya turanywa ubukwe buba bwiza nimugoroba ndatwikururwa ndisiwe nsubire ngingi wanjye nkumva ndi mu nzozi nabwo nkumva sindabishyikira ubona uburyo ikigeragezo cyatinze ku muntu cyangiza ubwonko abantu mudukurikije umuntu wese ufite ikigeragezo uwiteka akirangize mucyumva iki cyigisho ikigeragezo gitinza ku muntu cyangiza ubwonko ngiye namaze iminsi itanu ndi wanjye narakoze ubukwe ndakaraba ndataha nk'umuntu waje gusura nibagiye ko ndi wanjye kubera gutinda mu kigeragezo cyo mu bukobwa ndangije ndatangeze hafi y'aho mvuka umumama umwe arambwira ataka kanya ukumbuye iwanyu bataragucisha mwirembuje kubasura nsubira inyuma niruka iryo ni ihungabana naryo umuntu aterwa n'ikigeragezo umuntu anyuzemo kandi nta wanseka nta muntu utagira ihungabana njye mfite nagize ihungabana ryo gutinda hari abo njya mbona bafite ihungabana naryo ry'inzara y'igihe kirekire njya mbabonera kuri bife bagiye kwigaburira uburyo biha ibiryo batari bumare ni ihungabana y'inzara y'igihe kirekire hari n'irindi hungabana nabonye muri ino minsi ry'abakecuru batabonye fondote mu bukumi
ribatabonye akamini mu bukumi ukabona umukecuru ungana na mama ambaye mini ari mu mafondote n'amarabero riranihungabana mu mutware pora pora bitewe n'igihe cyamuta yatakaje turashimira Imana ituvura amahungabana ubu ndi wange urugo ndubyayemo gatatu ndatuje ndatengamaye ndi umugore bibereye Imana ibaho umugisha bakunzi bacu inshuti zacu mudukurikirana mu by'ukuri iki kiganiro na Lioneli nago twagicumbika nago twagicutsa ariko uko biri kose tuzakomeza kubona nawe uko azajya bitwemerera tuzakomeza kubona nawe turi gusoza ari umuntu udukurikiye ufite igeragezo runaka bayemo kandi atinzemo kimukomerewe nubuhe butumwa mwamuha dusoza nyuma muze gusoza munadusengera ubutumwa naho umuntu ukomerewe n'ikigeragezo icyambere no gusenga nkamubwira akamaro k'amasengesho mu kigeragezo ntabwo amasengesho atumusubizwa vuba ahubwo amasengesho ni nk'ikinya kigufasha kuzasubizwa ukamera nkaho umaze iminsi mike mu kigeragezo ihangane mu kigeragezo urimo nimba waravuganye n'Imana ishobora byose mu kigeragezo urimo komera wigushwa n'abantu wigushwa n'igihe ukimazemo isaha y'Imana izagera nawe Imana ikurengere reka mbasengere Mana ndagushimiye kubw'ijambo ryawe n'ikiganiro n'ubuhamya wabanye natwe kandi uzakomeza kubana natwe nsenge y'abantu bari mu kigeragezo kingana cyangwa kiruta icyo narindimo kugira ngo batabare vuba uhereze ubutabazi bwihuse imirimo n'ibitangaza bikoreke ibigeragezo barimo aka kanya mbyambo yubukana uko wafasha amagare yo kwa farao n'amafarashi ukagenda ubicomoramo amapine kugira ngo abisiraheli bambuke niko ibi bigeragezo mbicomayemo imbaraga mbicomayemo abanyamagambo mbicomayemo abarozi mbicomayemo imbaraga zituma bikara aka kanya ndategeka ubwami bw'Uwiteka gutabara abantu bari mu bigeragezo urakoze Imana kubikorera kuyubahisha mbisenze shima mu izina rya Yesu Kristo amen amen hanyuma ntago yaducika rero kugira ngo abazifuza kuba bavugana nawe bamwandikira bakomeza kandi kugira ngo bakomeze babe kumwe yaba mu masengesho yaba ku nkomeza izindi zitandukanye batanga nimero yawe nimba bitabangamye nta kibazo ku bantu bifuza kuganirizwa gusengerwa kugirwa inama kuntungura se nkuko nafite impano yo gusengera abarwayi kandi koko nibyo abo bantu bafite ibibazo Imana ampaye impano yo gusengera abarwayi abari hafi n'abari kure amasengesho ntagira umupaka nimero zanjye ni 0783483488 yo ngiba no kuri WhatsApp itariki y'amavuko kugira ngo bazagutungure itariki y'amavuko ni itariki 11 z'ukwa 8 ubwo kubacikanywe no mu kwa 9 biremewe no mu kwa 11 no mu kwa 10 kugira ngo mushyiremo indishyi z'akababaro Yes, reka rero tubashimire cyane mwese mwabanye natwe nimba ari ubwa mbere wari ukurikiye iyi channel yacu iyi televiziyo yacu nagusaba kugira ngo ukore subscribe kugira ngo tuzadukomeza kubana mu bihe bitandukanye njyewe nitwa Gilbert Gatete